bafata no gusohoka muri space ari yego mwana nuwawe noneho banza wowe urabizi uracyari kose nubwo aho mbonye nukutanga wenda hari remarks zijyanye no kubijyanye n'inkuba nabonye abandi bagiye mu yindi topic ariko twakomeje kwibanda ku nkuba mu by'ukuri icyo benshi bavuze ni ukutanga umuburo kuko urebye icyo metero iri kutwereka cyangwa se iteganyijwe n'ikirere biragaza neza neza ko abantu nibatitonda inkuba zigifite n'ubundi uburemere bukomeye cyane muri kano karere cyane cyane ko mu Kibira Kibira rero ubundi ni National Park kugira ngo tubyibutse neza cyangwa se ku bantu batazi situation geographique ya kano karere Kibira iri muri mu gice cya Congo Nil ikaba iri mu majyaruguru y'uburengerazuba bw'u Burundi cyane cyane uvuye mu mugi wa Murambya ugera no ku mupaka w'u Rwanda aha rero ifata no kuri Nyungwe cyangwa National Park bityo rero ahangaha nk'uko ari ishyamba ry'inzitane ririmo inyamaswa zitandukanye abantu benshi bahugiramo bafite imishinga itandukanye tukaba twatanga inama y'uko rero ukurikije imiyaga iri hejuru cyane iri kugenda ijya muri mu cyerekezo cya Kibira ariko niteganyagihe iragaragaza neza ko tuvuye no muri bino bice bya Kibira urabona ko no mu majyepfo ya Kivu cyane cyane muri za Karehe naho ikirere gihatse ibicu byinshi kandi birimo n'imiyaga myinshi ishobora kuba nayo byaza gutanga inkuba mu by'ukuri mu buryo bukomeye cyane ahangaha ni imiyaga yarivuye mu bice bya za Rucuru kuko hari inkubira y'umuyaga uremereye cyane wari usa naho uri gukukumba amashyamba amwe n'amwe ibintu byari biri guteza ibibazo byinshi mu baturage iyo miyaga rero geography cyangwa se iteganyagihe iragaragaza yuko iyi miyaga iri kugenda isunika cyane igana mu majyepfo aho mu by'ukuri sukana ngayi iyi miyaga ishobora kuba yavamo inkuba zikomeye cyane ishobora zakomeza kureba muri bice bya Nyungwe na Kibira ahangaha tukaba twagira abantu inama abatwumva abumva ibiganiro byacu ko bakwitonda cyane cyane n'abakurikira impanuro hirya no hino ibingibi bagomba kubyitondera mu minsi mike biragaragara ko iteganyagihe rigaragaza ko imvura iri buze kwibanda cyane mu bice by'amajyepfo cyane cyane muri Sidiki ahangaha rero sukana ngayi niba hari ikibazo mwatubaza mbere yuko tutaragenda minisita yego ku bantu bakoze muri elektrogaze barimo ba registre ndetse n'abadamije ndetse n'umuvandimwe Filema bagaragaje ko hari iminara yatumaga iminara yashyizweho n'ibihugu bihuriye muri icyo gice cya Kibira muri iryo shyamba iyo minara yatumaga inkuba ziba netralize bigatuma abantu badapfa nivuga ngo iyo bijya muri crete ya Congo Nil birumvikana ko bijya muri pays de Grand-Lac wari ushaka kuvuga za CPGL oya ndashaka kuvuga ko ndavuga ku ruhande cyane cyane rw'u Burundi kuko Burundi nibwo bwagize inkomere ndetse n'abishwe n'izi nkuba benshi wenda ni n'ikibazo wari wigeze kubaza Bwana Sinaipa nakubwira ko abasirikare Burundi ni abantu batinya imvura cyane noneho kandi inkuba zigenda zishaka ahantu hari agasongero abantu kwa gutinya imvura hari igihe bitwaza imitaka uko ari bose noneho inkuba yabi igiye gukubita bakagira impanuka bose bakubitira cyane ko nanimwe bambaye byongereho murakoze nyakubahwa minisitiri ibi bintu byo kuba abarundi batinya imvura bakitabaza ibintu by'imyamvu cyangwa se by'imitaka ibintu nabyo nibyo biri kubakurira cyane ko inkuba yabageraho rwose imeze nk'itafite amazi twibutse abantu turi kuganira hano cyane cyane abavandimwe b'abarundi ari akantu bavuze kare ko kutajya wenda tugeneraliza abarundi nabo ni igihugu nk'ikindi bagize abarundi batagira amatwi batumva impanuro badashaka kubana n'abandi barundi bahitamo inzira yo kujya mu ishyamba kugira ngo babone uburyo bahungabanya umutekano ibonera kure na FDD urumva abo bantu rero
batinya imvura cyane kandi mu byukuri mu bice twavuga ko mu bashinzwe iteganya gihe bakaba baronge wundi buhanga cyane bwa sniper kuko ibigaragaza neza yuko batanga impanuro ku gihe ariko rimwe na rimwe ugasanga impanuro batanze bamwe baziranagije aho n'abandi babikomojeho bagakomeza gufata ingendo bajya mu nama mpuzamahanga ndetse bakajya no mu bikorwa bitandukanye aho ngo bite ku mpanuro zatanzwe n'abantu bashinzwe iteganyagihe. Reka bashimire. Ariko abantu bazi by'amashanyarazi mbaza akabazo kamwe minister cyangwa abantu baturuka mu Burundi ari ibintu ba iyo muri ziriya insinga z'amashanyarazi arakagoze bayita ngo field de garde niba karindi nkuba sinzi ko mu Burundi ari arakano izo nsinga bazigira simbizi ngira ngo nizo ngaruka bafite cyangwa mu badede. Ariko mwatu babariye bazeruka kuvuga bazeruka kubwa buyoya ukivunga oya urambabare ndagusaba imbabazi rwose ni ya reka tuvuge nabonera kuri nabadede kivunga uvuge mu badede uvuge mu badede yego abarundi oya nabadede si bose abadede harimo abari prison en otage muze mubyuka muvuge muti abarundi bafise esprit génocidaire abarundi bakorana n'intera hamwe abarundi bakorana n'abajya abantu wivunika dufite ibigarasho byo mu Rwanda tukagira nanga kagara yo muri Congo abarundi biterwa kubashaka izina nabo muri hano abantu bazi kwita amazina ahubwo ibyo byari bazi kubashakira amazina nabo ntuvunike rwose. Abo barundi afite ibitekerezo jenoside cyane abashe kumva neza ko ntiyavugwa abarundi yumve ko havuzwe regime iri gukora amahano. Urakoze zirakomera natwe baba ko bajya kumesa abanyarwanda ntabwo tujya dukompeninga cyane twumva abanyarwanda so mwihangane sindi umuja ntabwo twajanga kwishongora cyangwa se kubyina ku mibyimba urabizi cyane utwumva utavunitse so humura ihangane komeza imitima urya imitima amenyo ntabwo wabyara barashi uri fragile ihangane mukobwa mwiza umwanya wari wa minister urakoze cyane reka mfate ikibazo nk'umuntu mu by'ukuri ufite inararibonye muri ibi ngibi bya meteo twagiye twumva uko ibirere byagiye biza cyane bigakubita cyane muri Rucuro muri Masisi imvura ikaba nyinshi cyane mu by'ukuri ikagenda ubungubu ikaba ikomeje mu gice uhereye muri kiriya gihugu cy'iwacu igana muri Sud Kivu kandi muri Sud Kivu ukomeje kugenda ukanagenda ukagera no mu kibira ushobora gusanga ibyo bice biri kugenda bigahura. Ese ni ukubera iki imvura iri gukunda biriya bice biba bimeze bite niye mpamvu nk'umuntu w'inararibonye iyi meteo wayitubwiraho gute murakoze ya okay urakoze cyane sukana ngai mu by'ukuri nk'uko bivuze imiyaga yagiye ituka mu gace ka Rucuru isa naho igana ikubita cyane igana majepfo byatewe nuko hari ibintu by'imyanda bya naho byazamuye umwuka mubi uzamuka mu kirere uragenda ukora imvura iyo mvura rero iri kuya iza isa naho ifite ibicu biremereye cyane ari nabwo nakubwiye ko iri komeza gutanga iyi mvura iremereye cyane ibicu biremereye bikomeje gutanga imvura mu bice by'amajyepfo aha minsi nkabaze ishuri ishobora kuba yabarirwa no ku ntoki imvura ishobora kuba ya ibicu biremereye byatanga imvura mu buryo bukomeye cyane mu bice bya Minova werekeza za Karehe cyane cyane nk'uko nari mbivuze birerekeza mu bice by'amajyepfo bisa naho bisatira iki kice gikomeye cyane cy'ishyamba rya Kibira ndetse na biriya bice byo mu majyaruguru y'uburengerazuba. Arakoze umunyamakuru wacu muri meteo arakoze nyakubahwa umunyamakuru hold on please urakoze cyane bwana minister ndagushimiye cyane kuri iki gitekerezo cyangwa se kuri iri teganyagihe utubwiye. Ese hari none nkamwe mubinararibonye muteganyiriza iki nka leta y'u Burundi ifite uburyo mu nshingano zo kurinda bene gihugu ikarinda n'iryo shyamba kugira ngo bitagira mwebwe muri teganyiriza iki nihe naba mwabagira ku buryo ese hari nuko iyo myanda ishobora kwikuramo cyangwa se ifite uburyo
yakure mu iyo myanda mu gihugu hanyuma byose bikareka kwirinda bizamuka kugira ngo bikunde binakore inkuba hanyuma zise zikubite ku buryo zigenda zigakubita na n'abantu bityo n'ishyamba naryo rikangirika kuko buriya nubwo abo ngabo bangiritse burya n'ishyamba naryo riratubabaje kuko naryo riri bimwe biduhereza ubuzima ahubwo nkawe nka minister nk'inararibonye mugira inama ki aba leta y'u Burundi murakoze inama nimwe rwose niyo kurinda ibidukikije bakirinda guteza umwanda muri ibintu bice byose navuga ko by'akarere k'ibiyaga bigari cyane cyane urabona ko ku burangare bwa leta y'u Burundi imyanda cyangwa se kwangiriza ikirere byakomeje kwibanda cyane muri mu majyaruguru y'uburasirazuba bw'u Burundi mu bice bya Murambya ukamanuka noneho bifashije inzira y'amajyepfo ya Kivu bamanuka berekeza mu majyaruguru ya Kivu aha rero iyi myanda yose yakomeje gusa naho ibora itanga gaze yazamutse iza kubyara ikirere iguhumanya ikirere ari nabyo ibingibi biri buze gukomeza kwangiriza ikirere rero inama twatanga nuko mu byukuri uyu mwanda ukomeye cyane cyangwa se uburangare bwa leta y'u Burundi nuko yakwita kubijyanye n'ibidukikije no kwirinda uyu mwanda bari gusakaza muri kano gace kose twavuze kwa Kakrete Congonir ndetse no mu karere muri rusange ubwo rero ni ibintu byoroshye cyane nuko leta y'u Burundi yakwicara hamwe ikareba icyo yakora mu gufata ingamba mu gukumira uyu mwanda ushobora kuba wateza ibyago mu karere cyane ko bari kubona ko mu Kinyarwanda bango uswima undatiretse amusura baryamanye ahangaha kumva ko iyi myanda ushobora kuba bayiteza mu karere ariko urabona ko nibo iri kugarukira reka rero tuvuge yuko mu by'ukuri iyi nama iri buze kubikomeye cyane kandi u Burundi ndavuga leta y'u Burundi niba iri kubyumva neza duhereye ku muyobozi wabo General Neva areke kujya mu byo gucuranga imiduri ntago ari impano ye ndetse nta nubwo ari biri mu nshingano ze ahubwo yite cyane mu gukumira uyu mwanda ari kusakaza mu karere ushobora kuba wakengereza n'amashyamba cyane cyane National Park ya Kibira ndetse bikaba bya biri gusatira n'ishyamba rya Nyungwe rifitiye inyungu akamaro akarere kose muri rusange mu kuzana umwuka mwiza murakoze ya minister urakoze cyane none nkawe ndakomeza nkubaze ku bibazo n'abandi bagerageze mu kanya ndaje mbaherereza ijambo dushoje nge nawe ahubwo ndagira ngo nkubaze turabizi ko mu Burundi hari ikibazo cy'ubukene ugiye ukareba isukari yaramanutse yarazamutse ukareba essence ntayo ibiki byose kandi bigaragaza ko economy iri kugenda isusumira ese hari byaba bifitanye isano n'iyi myanda bari kuzana mu gihugu ku buryo nabo baba batanashoboye no kuba banayikuramo nibyo koko tujyanye n'ibijyanye n'ubuhinzi hari ifumbire ibara bugenewe itegurwa na minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi ariko kuba bapfa kuroha imyanda ibirimo ama chemicals atajyanye n'igihe atajyanye n'ubwo butaka ibi rero nkuko nabivuze ipfundo riri ku burangare bwa leta y'u Burundi mu gusakaza umwanda umuka cyane muri kano karere bityo rero icyo bagomba kwihutira gukora mu kubungabunga umutekano w'abaturage ndetse n'uwakareye muri rusange ni ugushaka uburyo ba cleaninga uyu mwanda cyane cyane abahanga bari kwita ko ari umwanda bashaka izina bari gusanisha n'icyo bita ideoloji ya genocide cyangwa se ingengabitekerezo ya genocide urakoze cyane twari dusanzwe tuzi ko uyu mwanda cyangwa se iyarara cyangwa puberi yari maze iminsi iri muri wacu muri Congo muri Congo Kinshasa ni gute yaba iri kototera isuku nke yaba iri kototera no mu Burundi ikaba yageze mu kibira bityo ikaba yanazamutse ikaba yanazanye no n'izi nkuba ni gute byavuye muri Congo bikaba bikomeje kuba hariya mu Burundi ese hari byaba bifitanye isano murakoze isano yo irakomeye cyane kandi nkuko twavuze iyi ni Crete Congonire ni ngo Crete Congonire iramanutse igafata muri mu Rwanda igafata mu Burundi igafata muri Congo nuvuga ko rero yo habayeho uburangare bwa environnement
cyangwa se bwo kureba ibidukikije uburangare bwa leta y'u Burundi bwo kukorora umwanda cyangwa se kwitita kubungabunga umwuka mwiza ibidukikije bakareka umwanda akaba ari wowe usa naho manuka muri kano kare kose uragenda ukagoza bino bihugu kwa bitatu ndetse bikaba byasatira n'imbibi z'ibindi bihugu byose byo mu karere. Murakoze cyane ndabashimiye bwana minister nitubakenera tubungira. Namwe ndabashimiye. Minister ujya mwanda bavuye muri Norokivu ni wowe ubwezi Burundi. Ya twabivuze neza ko nta gahugu wavuye muri Norokivu urebye nubundi numwanda wavuye mu Burundi ariko urugenda usa na usubira yumaze kuba mwinshi navuze ko uri gutanga gaze mbi cyane ukazamuka nuko batanga ibindi bicu mu kirere bishobora kuba byatanga imvura iremereye muri bino bici byose bishobora kuba byageze ute byasa naho ari ukwitera ubwo rero umwanda urukuva aho wajyanywe ugasubira aho waturutse ibyo rero ntabwo byatangaza yuko kuba baratakaje aribo basakaje umwanda n'ubundi uyu mwanda ushobora kuza kubagarukira kandi ukaba watera ibibazo n'ibyago bikomeye cyane bisa naho byatangiye kubyara inkuba mwabonye zahitanye abarenga angaha mwakagumye kwa muvuga abarenga 1,111 bararenga kuko abenshi imiyaga yabatwaye abandi twababwiye ko bagiye mu bitaro biri muri za Murambya cyangwa se Murambya mu Kirundi ariko n'abandi baburiwe irengero bitewe n'imiyaga yari herekeje iyi nkuba cyangwa se umuyaga wari uri muri kino kirere cyo muri Kibira ubwo rero mwakabaye muvuga yuko abatakaje ubuzima barenga 181 nk'uko Maxime n'umwanda waturutse i Burundi usakara mu karere ka Norokivu ariko ubu ngubu noneho usa naho imiyaga n'ubundi isa naho iri gukumba isubira mu majyepfo ariho igiye kwibanda cyane muri iyi minsi iri imbere keretse wenda u Burundi busubije amaso inyuma bukicara hamwe bukareba uburyo bwakumira kandi bugatanga umuti urambye kuri uyu mwanda mu by'ukuri bwari bwarasakaje muri kano karere cyane cyane mu majyepfo no majyaruguru ya Congo. None ubuze uti inkuba yo mu Kibira irabandanya cyangwa yahagaze? Ntabwo twavuga ko mu by'ukuri ihagaze kuko nk'uko meteo iri kubigaragaza birerekana ko iyi ni inkuba isa naho yari ifite umuvuduko uri hasi ugereranije n'izindi nkuba zigiye kuba zakomeza mu by'ukuri kuri njyewe uko ndi kureba iteganya gihe ribinyereka neza inkuba zo ni nyinshi nkubwiye ko hari n'indi miyaga myinshi iri kugenda imanuka mu mazi za Karehe ndetse na za Kivu y'amajyepfo ishobora kuba izibandamo umuyaga uremereye cyane ariko uzabaherekejwe n'izi nkuba ziri ku muvuduko uri hejuru cyane kandi zifite umuriro uri hejuru ukomeye cyane ubwo rero ntabwo twavuga ko inkuba ari iya mbere ahubwo inkuba zo biragaragara ko ikirere gifite inkuba nyinshi cyane. Minisita urakoze cyane atari hagira undi muntu uvuga ndagira ngo nkubaze iyi nkuba yaba yabaye haba yaba yari ifite imvura nyinshi cyangwa yaba itari ifite amazi cyangwa yaba itari ifite imvura iyi nkuba mu bigaragara yari ifite amazi make kuko yabanje gutoya ikirere cyabanje gutanga imvura iringaniye ariho naho wabonye ko batikanze cyane ariko indi ishobora kuza ikirere kiragaragaza ko hazaza noneho idafite amazi. Amakuru ahari batubwira ko mu by'ukuri ni hari hakurya iwacu muri Congo burya iyi mvura yatangiye gututumbira hakurya iwacu muri Congo ngo ndetse ihitana ngo amakoronera abiri y'Abarundi cyangwa se yaba imbere gato y'uko Abarundi abakoroneri bahura n'imvura cyangwa se n'inkuba bakubise muri za Karehe ku munsi wa navuga ko ari ku wa gatanu na mbere yaho gatoya hari inkubiri y'umuyaga mwinshi cyane wagiye utsinda ibiti mu by'ukuri wari warahereye mu gace ka za Birambizo agace ko bakunda kwita za Bukombo ahangaha hari inkubiri y'umuyaga mu by'ukuri uri kuza usa naho uri gusenya byinshi cyane bifitanye isano n'uwo mwanda ubwo rero kuva muri ibyo bice bya za Birambizo ukamanuka birajya kwerekeza mu majyepfo ya Kivu
ari nabyo nakubwiye ko biza gusatira ibi bice bya za Kibira mu bihana imbibi n'u Rwanda ndetse biri mu majyaruguru y'uburengerazuba bw'u Burundi bwana Sukanaganya. Urakoze cyane utubwiye hari akantu komojeho ngo ko ari hafi y'u Rwanda cyangwa se abene gihugu b'u Rwanda cyangwa se abanyarwanda bari kumva bumvise uyu mwanda wageze hariya bo urabagiriye inama bimeze bite ese hari wowe kuko ndabyibuka iwacu ngiye kuva iwacu aho bita ku mushaki 2012 umusirikare umwe yaraje aratubwira ngo muryame mukuremo mu byukuri muryame mukuremo amakariso mu yamanike imvura nta mvura iri bugwe ndetse nta n'ikibazo muri buze guhura nacyo hashize iminota 30 twagiye kubona mu byukuri imvura iragwa ari twebwe ari nawe twese uko twagiye ntabwo tubize none mu byukuri nkawe nk'inararibonye ufite ubumenyi bukomeye cyane kandi twemera buhambaye cyane kuri meteo abantu baturi uriya mupaka bo ku ruhande rw'u Rwanda bo urababwira iki cyangwa se nihe nama uri bubagire murakoze ku ruhande rw'u Rwanda ho mu byukuri biragaragara ko neza bafite abahanga bakomeye cyane mu bijyanye n'iteganyagihe ari nacyo bohereje abaspecialiste mu kurinda ibirere ubu rero nababwira ko mu byukuri bashobora kuba abanyarwanda bo baratekanye mu rwego navuga ko ari jana ku ijana kuko aba inzobere mu kurinda ikirere ndetse n'ikirere cy'u Rwanda iho babiteguye kare ni naho navuze ko bitewe n'uburangare bwa Burundi ari naho uyu mwanda n'ubundi uzakomeza kwerekeza ubwo rero ku Rwanda ho mu byukuri nakubwira ko bongeye n'abaspecialist ubu ngubu nakubwira ko n'uyu munsi hari intoranywa cyangwa se inzobere mu kurinda umutekano w'ikirere bashobora kuba barangije amahugurwa uyu munsi aho ikigo cyabo gishinzwe kurinda ikirere ndetse n'ubu ari hasi ari no hejuru bashoje amahugurwa y'amezi 6 mu kurinda iteganyagihe ndetse n'ibirere muri rusange ubwo rero ku ruhande rw'u Rwanda aho navuga ko ikirere cy'u Rwanda kirinzwe cyane ku bijyanye n'iteganyagihe ubwo rero izi nkuba ntizishobora kuba zakandagira cyangwa se zishobora kuba zagera mu Rwanda bateguye kera cyane imirinda nkuba kuko nk'uko nabikubwiye bafite aba expert bakomeye cyane ubu rero inama n'umuntu twakomeje kuzigira ariko bakomeza ku baturiye mu mipaka ya za Kibira ya za Nyungwe ibo urumva abaturage barishimye kuko abarinzwe n'abashinzwe kurinda ibyo birere ntago rero twavuga ko hari impungenge kandi nk'uko nabikubwiye uyu mwanda n'ubundi uri kuva mu bice bya Sud Kivu uvuye mu bice bya Nord Kivu werekeza n'ubundi mu Burundi ubwo rero kujyanye na Côte d'u Rwanda aho rero aba specialist baho bamaze gufata ingamba zihagije cyane zishobora kuba zatuma ku baturage b'u Rwanda ibi biza bitabagiraho urakoze cyane ntekereza ko nibarije kuko mu bantu bari hafi iyo mupaka hari famiye yanjye mu nkambi ya Kigeme ubwo ngiye kubabwira noneho baryame basinzire kuko navuganye n'umuntu ubisobanukiwe n'iteganyagihe witwa minister mu byukuri ndagushimiye bwana minister ya murakoze cyane ku ruhande rw'u Rwanda baryame basinzire rwose kandi ndagira ngo inzobere zabo bababizi ko bamaze kubabwira ku bintu bihagaze murakoze waba afite ikibazo waba ufite kutuganiriza umwanya twawumuhereza kuko minister ataragenda rwose asuka uranyumva ndakumva brother yes minister ataragenda dore ko yaratubwiye ngo ndahari imyanya yes. Merci beaucoup uti imyanda yavuye Burundi itemba amajyaruguru kubera ko menya hari imifurege yawe yari izibye cyo cyatumye itemba izamuka igera mu majyaruguru ndetse n'iyindi temba ishabukira mu majyepfo ariko uyu munsi ukaba wari utugaragarije ko imirabyo cyangwa se imvura irimo kugwa yongeye guhindukiza ya myanda yisubiza inyuma aho yaturutse nagira ngo nibarize ese nyuma yaho iyo myanda iviriyeyo bitewe n'uko wenda imiferege yabo itwara iyo myanda itari izibuye ubu waba
hari amakuru waba ufite ko bashobora kuba noneho baba barazibuye iyo miferege ku buryo nta ngaruka nta myuzure izababaho mu buryo bubabaje cyane nk'abaturanyi twari ukubaza. Mwasubiramo ikibazo, ntabwo nari ncyumvishe neza. Nari mvuze ngo imyanda mwatugaragarije ko imyanda yavuye mu Burundi itemba amajyaruguru ndetse n'amajyepfo bitewe n'uko ya miferege itwara imyanda itari isibuye ku buryo yagombaga kuyigira ahantu ibabikira. Nyuma yaho hakaza kugaragazwa ko imvura ndetse n'inkuba nyinshi mirabyo iri kuzigarura igarura ya myanda isubiza aho yaturutse. Akabazo kakagira kati, ese hari amakuru mwaba mufite ko noneho baba barasibuye ya miferege kugira ngo iyi myanda itazaza guteza ibiza bikomeye mu baturanyi? Ubwo ndavuga ko ya myanda mwatugaragarije kuri gusubizwa aho yaturutse, baba se barateguye noneho ku buryo basibuye amayira y'ayo mazi n'iyo myanda ku buryo bazihagararaho bakarwana nayo ntibashe kuba yateza insandi zikomeye mu babanyi? Ya, urakoze cyane Bwana Ziravumera. Nk'uko twabivuze mu by'ukuri, ingaruka n'ubundi ziri kubonwa abateje ikibazo mu by'ukuri ku bijyanye ni iribungabunga ry'ikirere. Biragaragara ko imbaraga Leta y'u Burundi yashizemo zisa naho ari hafi ya ntazo, cyane cyane ku bufatanye bwa Congo, naho ntacyo bakoze ku majyaruguru ya Kivu ndetse n'amajyepfo ya Kivu. Ahangaha n'ubundi niho tugaruka ko abaturage basabwa kwirwanaho, cyane cyane ko abaturage bakimenya ko uyu mwanda usa naho uzateza ibibazo barahagurutse bari kwirwanaho mu buryo bushoboye. Nta nkunga babonye, ariko ku bijyanye n'amajyepfo bafite kuba bari gukoresha imintwaro za gakondo mu gushaka uburyo, cyangwa se ibikoresho bya gakondo gushaka uburyo baca imifurege ndetse baca n'ibyatsi biri hirya no hino kugira ngo iyi myanda ikomeze kuba yahava, ari nabwo iyi myuka mibi isa naho n'ubundi isa nari gusubiza mu bice cy'u Burundi. Ubwo rero navuga yuko Kivu y'amajyepfo na ruguru bakomeje kwirwanaho mu kuhashya indwara, cyangwa se uyu munuko uri guteza gaze mbi cyane, mwabonye ko atari guteza n'inkuba ziri gutana abantu benshi banyira bayazana. Ubwo rero ntawe twavuga ko mu by'ukuri Leta ya Congo na Leta y'u Burundi bafite imbaraga, bashyizemo imbaraga mu guhashya kino cyorezo cy'umwanda basa naho basangiye. Ariko n'ubundi hari icyizere cy'uko abaturage bo mu bice bya za Nord Kivu na Sud Kivu baribuze kwirwanaho, ari nabo bakomeje kugaragaza ko bitewe no cleaninga iyi myuka n'umwanda iri ku noneho yafashe icyerekezo cyo gusubira mu majyaruguru y'u Burundi banyuze mu majyepfo ya Kivu. Nuko nguko bihagaze. Ubwo rero ntabwo nakwizeza yuko Leta ya Congo yo ifite imbaraga, ni kimwe kandi nakawa mugani ngo umugabo mbwa batarugeze ute bakubitirwa hamwe. Ubwo rero nuko nguko bihagaze, abaturage nibo bashaka uburyo bakwirwanaho mu guhashya uno mwanda kugira ngo basigarane akarere gahumeka umwuka mwiza utarimo gaze carbonique. Aha, hari aho nari mbonye kuri Bwiza nonaha abagabo babiri barimo kuhaganirira bavuga ngo birashoboka ko hari abadede ngo bashobora kuba bateye bagenzi babo umwaku wo gukubitwa n'inkuba. Ibi byo mubitekerezaho iki ko bavuga ngo abadede baroganye bonyine bakaba bari gukubita n'inkuba? Aya makuru hari ayo bwaba mwabashije gukandagira, nyumviye hirya ahangaha. Murakoze. Aragiye minisita aramanutse, ashobora kuba amanutse, ibyo ari byose abaye bize. Reka nshimire minisita, ndamushimiye cyane rwose, amasaha yarangiye, ariko nk'uko wari ubivuze twese
usibye kubibona tugasoma tukareba iricyo iriteganya iriteganya cyangwa se uko ikirere iki kirere gihatse nibyo tugenda tureba twamara kubireba noneho tukabona mu byukuri kubivuga dutya nashimire minisa cyane rwose ndamushimiye imana imumpera umugisha ahubwo nabaza ba Maxime nkaba